Twemere turagirwa na Kristo umushumba mwiza kuri iki cyumweru cya kane cya Pasika tariki 25 Mata 2021. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'Iyakozwe n'intumwa umutwe wa kane umurongo wa 8 kugeza kwa 12. Petero atumizwa imbere y'inama nkuru ya Isiraheli ubwo yuzuye Roho Mutagatifu arabasubiza ati batware namwe bakuru b'umuryango, uyu munsi turabazwa iby'ineza yagiriwe ikirema no gusobanura uburyo uyu muntu yakijijwe. Nimumenye neza rero mwebwe mwese n'umuryango wose wa Isiraheli ku izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mwebwe ubwanyu mwabambye Imana ikamuzura mu bapfuye, ari iyo umuntu akesha kuba ahagaze imbere yanyu ari mutaraga. Yesu wo niwe ryabo ryajugumwe namwe abubatsi, nyamara rigahinduka insanganyarukuta. Bikaba rero nta wundi wundi twakesha umukiro usibye we, kuko ku isi nta rindi zina abantu bahawe ngo aba ari ryo turonkeramo uburokorwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 118. Ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Nimusingize Uhoraho kuko ari umugwaneza, kandi urukundo rwe rugahoraho iteka. Abatinya Uhoraho nibavuge babisubiremo bati urukundo rwe ruhoraho iteka. Ibyiza ni ukwisunga Uhoraho aho kwiringira abanyamaboko. Ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Uhoraho ni we wagennye ko biba bityo, maze bagatangaza mu maso yacu. Mana yanjye ndakurata. Nimusingize Uhoraho kuko ari umugwaneza, kandi urukundo rwe rugahoraho iteka. Ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Isomo rya kabiri niryo mu Ibaruwa ya mbere ya Mutagatifu Yohana intumwa umutwe wa 3 umurongo wa 1 kugeza kuwa 2. Nkora mutima zanjye nimurebe urukundo ruhebuje Imana Data yadukunze kugeza naho twitwa abana b'Imana, kandi tukaba turi bo koko. Dore impamvu isi idashobora kutumenya, ni uko itamenya Imana. Nkora mutima zanjye ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntibiragaragazwa. Gusa tuzi ko igihe Kristo azigaragariza tuzaba dusa na we, kuko tuzamureba uko ari mu by'ukuri. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili Ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Yohani umutwe wa 10 umurongo wa 11 kugeza kwa 18. Muri icyo gihe abwira Abayahudi ati nijye mushumba mwiza. Umushumba mwiza yigurana intama ze, naho umucanshuro utari umushumba ntabe na nyiri intama. Abona ikirura kije agaterana intama agahunga, ikirura kikaziraramo kikazitatanya. Agenza cyo bitewe n'uko aba ari umucanshuro, maze intama ntizibe zimushishikaje. Nijye mushumba mwiza, nzi intama zanjye nazo zikamenya. Mbese nk'uko Data nzi, nanjye kandi nkamenya Data, ndetse nemera guhara ubugingo bwanjye nkabutangira intama zanjye. Mfite n'izindi ntama zitari muri uru rugo, nazo ngomba kuzizana zikumva ijwi ryanjye, maze hakaba igikumba kimwe n'umushumba umwe. Ngiki gitera Data kunkunda, kuko ntanga ubuzima bwanjye kugira ngo mbusubirane. Nta wubunyaga, ahubwo ni ubwanjye ubutanga. Mfite ububasha bwo kubutanga, nkajya n'ububasha bwo kubwisubiza. Iryo ni ryo tegeko nahawe na Data. Iyo ni Ivanjili Ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Kristo umushumba mwiza nayobora imitima yacu, ayitegeke, tumuyoboke, atuyobore, aturagire mu rwuri rutoshye, maze tugire ubuzima. Ayo masomo y'iki cyumweru akize ku magambo abiri: intama n'umushumba mwiza. Ntimuze rero kwinuba kwa magambo agenda agarukamo cyane. Bakristo bavandimwe, iki cyumweru cya kane cya Pasika ni cyumweru cyitwa icyumweru cy'umushumba mwiza, ni n'icyumweru kandi cyahariwe gusabira abahamagarwa ubutumwa muri Kiliziya. Priere pour les vocations. Vocation biva ku nshinga y'Ikilatini vocare, appelé, guhamagara. Noneho ijambo ry'Ikigereki klesis, appel, umuhamagaro, ni igicumbi cy'ijambo ecclesia, église, Kiliziya. Byumvikane ko Imana iduhamagara ngo tuyikore muri Kiliziya yayo.
itubumbire hamwe muri kiliziya yayo kuko niho hari umukiro dufashijwe n'amasomo y'iki cyumweru turazirikana ku ngingo remezo igira iti dore ibyishimo byo gukorera Kristo umushumba mwiza mu buzima busanzwe no muri amasomo by'umwihariko hari amagambo dukoresha kenshi aganisha ku gisobanuro cy'umushumba n'intama abatware n'abatwawe abakuru n'abato shebuja n'umugaragu mwarimu n'umunyeshuri umubyeyi n'abana muganga n'abarwayi umukoresha n'abakozi umuyobozi n'abayoborwa umushoferi n'umugenzi umucuruzi n'abakiriya umushumba n'intama n'andi menshi cyane ayo mazina yose titre kimwe n'andi menshi dukunze gukoresha akagaruka kuri iyo nshinga yo kuyobora no kuyoborwa Yesu Kristo umushumba mwiza arifuza uyu munsi kuyabumbira mu ijambo rimwe mu nshinga y'imbundo kwitanga ibyishimo by'umuyobozi ni ukwitangira abashinzwe ibyishimo by'umutware nyawe ni ukwitanga akavunikira abashinzwe mpaka batwaye akabasohoza amahoro bakagera y'amahoro abagarukiriza abo bayoboye mu nzira ni abashanshuro ibyishimo bya Kristo umushumba mwiza rero ni ukwitanga ni ukuvunika akemera kudupfira ngo tubeho tugire ubuzima tugere ku Mana ni ya mbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho muyobozi mushumba databuja niba ushaka kwishima mu muhamagaro wawe umenye gutondagura inshinga kwitanga uramutse uyitondaguye nabi ntubahiriza ibihe n'amasaku uzamera nka mukambwe ushaje bahemba akitahira akaya mvugo ngo umuzungu ushaje asubira iwabo mu isomo rya mbere turuva umutware Petero wasigiwe kiliziya na Kristo Petero ari kuburira abandi batware abakuru b'umuryango abarangira ubuzima nyabwo buherereye mu mukiro dukesha izina rya Yesu Kristo nuko Yesu Kristo yatwitangiye akadupfira ngo twebwe tubeho Petero yagize ati Yesu wo niwe ryawe ryajugunwe namwe abubatsi nyamara rigahinduka isanganya rukuta amen muvandimwe ubuzima uzabaho mu mudamararo ugaragiwe ushagawe bagukomera amashyi gusa ukorerwa yego buzagutera ibyishimo ariko by'akanya gato uri kunyungutira ku makuzo n'ibyubahiro by'isi bitaramba ariko uzamenye ko ntacyo uri kumara umuryango w'Imana imbaga ushinzwe kwitaho cyagihe ukorerwa nyamara nabwo niba ushaka kuramba ku buyobozi biragusaba gukora cyane ukaguma uri inshuti y'inkora mutima ya Kristo ukaba ufitanye amabanga na Kristo umuyobozi nawe n'ugerana amabanga na Kristo we utaraje kugaragirwa ahubwo kwitanga akaba umugaragu wacu akadukorera akatugira abana b'Imana nkuko Yohana yabitwibishije mu isomo rya kabiri yagize ati nkora mutima zanjye nimurebe urukundo ruhebuje Imana Data yadukunze kugeza naho twitwa abana b'Imana kandi tukaba turi bo koko amen bana b'Imana nimwishimire muri Kristo ubwami bwa Kristo ubushumba bwa Kristo ubutware bwa Kristo umutsindo wa Kristo ni ku musaraba kumena amaraso ye ngo dukire rya jambo ry'ikilatini amare ad unguem aime jusqu'aux ongles gukunda kugeza ku musozo kuyobora intama kugeza zigeze mu rwuri kutagera n'imwe azimiza keretse yanze kumwitaba ikaba yakurikira umucancuro Kristo umushumba mwiza uwo niwe twumvise mu ivanjiri y'uyu munsi uburyo yishima igihe yitangiye intama ze Yesu yagize ati umushumba mwiza yigurana intama ze ninjye mushumba mwiza nzi intama zanjye nazo zikamenya amen urakoze Yesu umushumba mwiza Christus vincit Christus regnat Christus imperat Christus tsinda Christus ganza Christus utajya kamahanga yose Kristo singizwa ibyishimo bya Kristo rero ni ukwitanga akatwitangira tukabaho Kristo umushumba mwiza natwe buri wese ntahwema kuduhamagara ngo tumufashe gukiza isi akaba yadutoramo abandi bayobozi abo bose bahamagariwe kumukurikira no kumukurikiza umuyobozi wese udakurikiza Kristo ni umucancuro arayobya akayobya imbaga y'Imana ubwo akaba niniye Kristo ntamwumve nyamara ntabwo aricyo yatorewe umuyobozi wese yahamagariwe kuyobora neza twese abari ku isi dufite umuhamagaro rusange w'ubutagatifu appel à la sainteté ariko buri wese by'umwihariko Imana igira inzira imunyuzamo izamufasha kugera kuri wa muhamagaro rusange ku butagatifu nibwo uzabona umwe ahamagariwe gushinga urugo undi ahamagariwe kwegura Imana ku buryo bw'umwihariko la vie conjugale et la vie consacrée iyo mihamagaro yose aho wanyura hose ukibuka gutondagura ya nshinga iri mu mbundo kwitanga kandi ukayitondagura mu bihe byose ukabura ikamiritse nibwo uzagira ibyishimo ibyishimo biturutse ku mvune biraramba rero bakristo bavandimwe umuhamagaro wose usaba imyiteguro yimbitse ntiwatangira kwitegura urugo
muzatangire kubitekereza ufite imyaka 40 ntiwakwiha imana ngo ubitekerezeho umaze gukora amasezerano ya mbere wabaye padiri uri mu butumwa akaba ari kubitekerezaho ngo nibwo ujya gutangira gutekereza ku muhamagaro wawe baca umugani mu kinyarwanda ngo ibijya gushya birashyuha kandi ngo n'igihuru kizabyara igihunyira ukibona hakiri kare hirya kure muri Afurika umuseminari wigaga mu iseminari nkuru yigeze agira crise spirituelle kubihirwa nyine ashaka kuvamo nuko abo barakomakoma bamurundaho ibintu bimwibagiza ngo nakomeze we kubasebya ngo nabo bazagira ishema n'icyubahiro cyo kugira umupadiri mu muryango wabo uranyumvira ababyeyi wa museminari arabumvira arashinyiriza arakomeza mpaka hawe umupadiri cyakora kubera iyo famiye y'abakire yaturukagamo ntacyo umupadiri yarabuze yari yatsamuraga bakabamuhaye imodoka n'ibindi bintu byinshi bamurundagaho ubwo buzima bwo gutavunika no gutivuna yakuye kuri abo babyeyi ukomeza kumukurikirana no mu bihaye Imana ndetse no muri diyoseze agezemo baramutonesha cyane akomeza gutoneshwa pe nk'uko niwaho yari umutoni baza kumushinga imirimo ikomeye harimo no gucunga umutungo dore ko bamurebaga babonaga ari umupadiri w'intangarugero w'inyangamugayo kandi wamurebera inyuma ukaba narabishoboye yaje rero guhura na krize ya rurangiza arabihirwa ibya serie ubwo yakomezaga mu gukataza agwiza ibintu n'amafaranga menshi yataha muri komunote kubera umunaniro agatangira yivuhotera bagenzi be babanaga yumvikana kabihiriza ababwira nabi abatuka abirataho ubwo ikitwa isengesho prière communautaire et individuelle gihinduka matière non vie ntiyigeza ryikoza nuko agataha bwije ngo ataza kugira ahahurira n'abandi nuko akenshi mu kwivura uwo munaniro akaruhukira mu ikabare akajya kuryama ku wundi munsi nako akajya kubyuka ubwo buzima bw'akavuyo bumeze gutyo bumurambiye nubwo ari igikomezwa bwose umutoni aza kwigira inama asezera muri uwo muhamagaro ngo yigire gushinga urugoda ngo arabona yaribeshya inzira ngo ntabwo ari vocation yiwe ngo n'ikimenyemenye nibyo bamuhatiye ngo ntiyabishakaga amaze gushingura ikirenge agiye umukobwa arize ko bagiye gushingana urugo aramubwira ati umva nagukundaga kuri umupadiri none ubwo uvuyemo se ikigukuyemo cyaba cyarangiye ku buryo njye utazansenyera wa mukobwa amaze kumutera utwatsi aragenda kugira ngo adaseba ahita yihambira ku mugore wari hafi aho muri ibyo bice ngo babane barabana cyakora bamaranye umwaka umwe gusa batangiye gusaba ubutane mu murenge yewe ubu umwe bukwe undukwe baratandukanye padiri we masera we frere we mbega wowe yamvuga igira iti umuntu wananiye imana wowe uzamushoboza iki niba umuntu ananiwe n'umuhamagaro we undi azawushobora ate umureza ati umwana apfira mu iterura ndababwira ukuri babyeyi niyo abana muri kubarira bajeyi wagize se ngo ntaza kurari bajeyi akazashaka ari bajeyi yagira ibyago agashakana na bajeyi ubwo bakazabyara ba bajeyi ibaze nawe ukazasanga famiye yose yuzuye ba bajeyi abanebwe ibyihebe abantu babihiwe ibaze nawe umubyeyi kugira umuyobozi uri bajeyi warezwe bajeyi byumvikane nawe azarera bajeyi umuntu atanga icyo afite ntawe utanga icyo adafite niba ubihiwe uzatanga ububihe kandi niba uryohewe uzatanga uburyohe niba abayobozi basinzira amasaha 20 bagasigaza amasaha 4 gusa yikabare kiriziya shwi isengesho shwi isengesho matière non vie ngubwo ubuzima bwo kwiyahura umuntu wabuze Kristo mu buzima bwe asigaje kwiyahura muri iyi si bavandimwe dufite ikibazo gikomeye cy'abantu bashaka ubushefu cyane kuyobora gutegeka inyota y'ubutegetsi kugeza nubwo wishe mugenzi wawe baba batagushinze ikigega cyangwa ikindi kintu gikomeye ugatangira ukabyinjya amazuru ukabisha ukabihirwa ariko umuntu akasigara yibaza niba koko ari Kristo tuzi umugaragu ari uri gushaka gukorera none se wihaye Imana we ku bintu n'abantu byagutwaye uruhande iyo mpano beshya ngo warayihaye ukaba nta n'iminota 5 ku munsi ushobora kuyigenera ngo bafate umwanya uvugisha pure cyangwa ushengerere nta ubiguhatiye warangiza ukaririmba ugahogomba uti niyeguriye nyagasani nitabye ijwi rye mana waranyigaruriye waramfashe nzakwamamaza hose nyagasani n'izindi ndirimbo nyinshi turirimba kandi Yesu yarakubuze ce n'est pas disponible à Jésus babyeyi iki kintu cy'activisme imirimo y'ikirenga activisme iri gusenya imihamagaro myinshi muvandimwe ushize urugo cyangwa wihaye Imana umenye ko igihe cyose utabonera Yesu umwanya ngo muganire akubwire akuyobore akubwirize umutega amatwi ntuzamara kabiri cyangwa ushobora kubaho ariko ukabaho mu buzima bwo gushinyiriza ibaze nawe ubihiwe mu muhamagaro
ubuzima bwo kwiganyira umunaniro ugahora uhekenya amenyo mu muhamagaro wawe ukabaho wiho nta cyangwa ufite cy'ubuzima n'abagusanze ukaba wabasandaza ukabayobya ukababihiriza kuko nyine utavoma kuri Kristo umushumba mwiza ufite uburyohe soko y'uburyohe ntugitaha mu rwuri rwa Kristo usiga utaha mu rwuri rw'ikabari babyeyi aho muri hose mufasha abana uburere buruta ubuvuke mubarere neza boye kuzahubuka mu muhamagaro burya ababyeyi umushinga wose usaba imyiteguro gushinga urugo kwiha Imana bisaba imyiteguro ntabwo ari ukwidumbukiza kandi buri wese uhamagarwa agatega amatwi akajya aho Imana imuhamagara kandi akagenda ku bushake bwe nawe yumuhatiye nk'ababyeyi twumvise ngo nabo barashaka umupadiri pour Laurent Social rero ni ukwinda kwihamagara cyangwa kwidumbukiza no kwitaba nyiramubande kandi ukinda gukoresha ingufu zawe icyo gihe iyo wihamagaye wiha gukoresha ingufu zawe ubwite aho gukoresha imbaraga z'Imana rero tujye tumenya ko turi abanyantege nke n'abanyabyaha wa mukiro dutwaye mu tubindi tumene ku busa nyine dukeneye twese imbaraga z'Imana iyo yaduteye tutabikwiye ikomeze dushoboze tubeho twitanga twitangira abandi buri munsi atubore mu nzira nziza buri munsi tubeho twishimye mu mihamagaro yacu kubera Kristo dukorera buri munsi ntawe ukoreye Kristo neza wikorera amaboko ntawe usanga Kristo ngo asandare Kristo umushumba mwiza singizwa mwese mugira icyumweru cy'umushumba mwiza Imana ibahe imigisha n'amahoro Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyoseze ya Cyangugu. Mushumba mwiza dushamaye.